Bahanganye, ngo iyo umwe ataravana akaboko ngo agukubite, agukome neza urushyi rwo mu maso, ntabwo umenya ko ibyo uri gukora bigaragara. Mumureke avuze induru, ntacyo amagambo amara. Icya mbere ni ibikorwa. Kuvuga kwa Neva n'abandi bahwanyije abo biganye mu ishuri rimwe ntacyo byakoma ku Rwanda. Kuvuza induru kwa Badrama na papa we, uwo nguwo Tshisekedi n'uwo nguwo, ntacyo byakora ku Rwanda. Uri kunyumva? Ahubwo ngo gusku gusku nyamunkabari. Uri kunyumva? Niba ari abagabo, bazagende bambare, baze bigaragaze, batere batagiye guca mu nterahamwe. Bazavuge bati: "Twebwe u Rwanda rwaturambiye, u Rwanda ruratujenye, Inkotanyi zaratuzengereje." Bikusanye batere iki? Batere bigaragare, igihugu kimenye uwo kiri kurwana nawe. Ariko urugambo umuganda aravuga ngo rine rugambo, ngo tori n'amagezi, ngo nogamba ngo ez'amazi genyine, ago ni amazi genyine. Uri kunyumva? Ni amabyi baba bavuga. Iyo umuntu ataburosa mu kanwa akavuga, yavuga byiza, wumva ari kunutsa. Uri kunyumva? Ni mu mureka cyane kugira ngo abantu bayumve. Iri gutabaza, imbwa iri gutabaza iramoka cyane kuko iba ifite icyo yatinye. Rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika ni umugabo, ntajya asubiza ntuza. Yabyivugiye sajenti ngo ntago ajya asubiza, ngo ahubwo ngo mwege ngo mube muzi ngo nimutamutanga ngo arabica. Uri kunyumva? Ahubwo disi sha umuntu batinya, ngo intare batinya barayivuga. Uri kunyumva? Intare batinya barayivuga. Burya iyo Ariko hari umuntu ikindi kiganiro yasohoyera kirimo ayo Yewe. magambo. Yagisohoye. Ndagifite ahangaha. Yagisohoye. Okay. Uri kunyumva, Jani? Bariya basohora amagambo ari nonsense ngo kugira ngo abantu babiteho. Ntubiteho, ahubwo ujye umuvuga utubiteho, ahubwo ujye umuvuga utanamudarabye, umucyurire abyumve. Barashaka amasikise, barashaka kumenyekana. Niba azi ngo ideni ry'inzu yari yarafashe n'iryo biri buryishyure, niba akeneye amafaranga yo kotsa imyumbati i Bugande, navuge tumuteranyirize nk'umuntu wigeze kwitanga, ariko areke kuvuga nonsense. Ariko nanone aho bari mu bikari bajye bicara bavuga ati: "U Rwanda rwubahwe." Ni gute Tshisekedi arira ngo u Rwanda rwamuzengereje? Kuza ngo u Rwanda rwamuzengereje, nk'aho bidahagije bagahita bahamagara South Africa ikaza, nk'aho bidahagije bagahamagara Malawi, nk'aho bidahagije bagahamagara abacanshuro. Ariko ubwo urwo Rwanda, yewe, bajye Ariko bagire we umuntu yajya kugukorera publicité, buriya iyo ufite umuturanyi ugashaka kumurwaza depression, uteka inyama ugashyiramo tungurusumu, ya mavuta ukayaminina, ukayashyira ku ruhande. Wajya uteka udushyimbo ukanagamo, wajya uteka utudodo twawe ukanagamo. Bahora bazi ngo uhora utetse inyama, akagenda avuga ati: "Yewe, hariya ni abakire se, wabishinga ko bahora barya inyama." Yewe. Mu Giswahili Aya, bayita ngo gufunga chokesha umupaka. jirani. Ibyo gufunga umupaka, abantu yahemukiye ba mbere buriya, nubwo wenda ibyari mu rwego rwo kugira ngo akomeze abibe ingengabitekerezo y'urwango n'ivangura, ashimishe na ba shebuja b'i Burayi, ariko buriya aba yahemukiye. Gusenya umubano byonyine ubwabyo ni ikintu gikomeye. Buriya aba yashenye umubano uri hagati y'Abarundi n'Abanyarwanda n'abaturiye umupaka, kandi buriya bagirana imihahiranire yo mu buzima bwa buri munsi. Naho ubundi ntabwo, ariko mu bijyanye n'ubukungu ntacyo yahungabanyaho u Rwanda pe, keretse bafunze ibyinjirira za Mombasa, Kenya na za Dar es Salaam, nibwo bavuga ngo wenda hari ikibazo gihari. Naho Ariko agahugu kamwe musaza wanjye, Ubugande bwarafunze ngo aribwo bwagemuraga amatoki, ngo monde, ngo simanyi, ngo ibihimba, ngo n'iki akawunga n'iki n'iki. N'ibinyamafarini Uri kunyumva? n'amafanta. Barafunze, hari bwaki yateye, barafunze, hari umuntu wapfuye, barafunze, hari imbabazi basabye. Imyaka yaciye ari ingahe, muntu wanjye? Ariyo byibura yapfaga no kumanura amakamyo y'ibirayi, ikamanura n'imonde, ikamanura n'ibihimba. Uri kunyumva? Igihe Ntabwo cyavutsemo ahubwo mu Rwanda batangiye kwikorera ibintu byinshi babyikoreye. Ahubwo buriya ko iyo umuntu agufungiranye aguhereza ubwenge. Buriya uzi ko na hariya ngo mu Kivu, ngo indagara Tanzania iramena indagara, ahantu hose baramena. Ubu kweri ibintu abantu barya byose, hano haba indagara, haba iki, bituruka mu Burundi gusa. Ese Na indagara Uganda zirahari. Na Uganda ntihariyo indagara kuri Lake Victoria? Uri kunyumva? Ariko simbizi, wenda bitewe n'aho umuntu aba cyangwa yabaye. Ugiye no kureba ugakora statistique, imibare ibarushamibare ku bantu barya indagara, sinzi ko ni zeru n'ibice, ntabwo ari benshi. Sha, ndagira ngo nkubwize ukuri rwose, buriya bukanuye amaso mu izina Mu rya Yesu. mahoteli no mu maresitora no mu miryango y'abantu benshi, ko aho umuntu yisanga 90% ntazo ahabona. Ese hari Muri izi resitora wari wasangamo indagara da? Banza uyimbwire. Nta na hoteli, wapi, na hoteli wapi. Nimbe no mu Bashinwa habamo imbwa, hakabamo bwa buntu bw'ubukeri n'iki. Ubwo rero niba ibyo Hari bintu aho wari utabisanga wasanga muri indagara? hoteli, niba utazisanga muri hoteli, ntuzisange muri kantine, ntuzisange no muri resitora, ntuzisange mu kabari, ntuzisange iwawe, ntuzisange mu miryango ya bene wanyu aho ushobora kugera, cyangwa ntuzisange mu bukwe, ubwo jye sinumva n'aho zijya. Keretse niba hari abazandikiwe na muganga, aribo bazigura bonyine. None se bwakikizwa n'indagara? Oya, bwaki buriya ya mbere mbi ni ubukene. Iyo umuntu adafite ubukene nta bwaki yagira, kandi yirira ibisanzwe. Iyo ari ku bana batoya babaha amata, nta kibazo Ariko bagira. ubwo uzi ko bwaki atari ukuvuga ngo umuntu yabuze ibiryo, ahubwo uburyo bwo kubitegura. Cyangwa babuze ibyo bavuga barahaza. Azanye ibintu wagira ngo bimeze nk'iby'abantu by'abakarani, ugendeyeho n'ikiri. Mutoni. Maze rero icyo mpfa n'aba bantu bazamuka bagira ngo bari mu isoko, cyangwa se bagira ngo ntibaba bazi ko banohereje request kuzamuka, nta n'umwe uri busuhuze. Sha, ikinyabupfura cyadukamyemo n'ubundi kabisa. Uzamutse abantu bari kuri pano, uraza wohereza request, urarindiriye ngo bakuzamure, urazamutse, uzamutse uri mu rusaku, uri mu nduru, yewe.